Hello guys, ndabashimiye wowe wibutse gukanda subscribe kuri Kembo, nagushimiye cyane mbikuye ku mutima wowe wibutse gukanda subscribe. So niba utarakanda subscribe, ndagushimiye, ibuka gukanda subscribe numara kureba ino video. So aka ni akavideo ka Yampano kamaze iminsi gacicikana, none iyi niyo video yose njye nafashe nyibashyirira hanze. Aka kavideo ke kose ni video ye ya Yampano, aho abantu mutigeze muyibona ni iyi ngiyi ya. Aka kavideo ke karimo karatrendinga ahantu hose. Iyi ni video ya Yampano arimo abomora umupuri. So abantu mutarayibona, niba utarabona ino video wowe, so namba ndaje ndazisiga muri description, nurangiza uze kuza kunyandikira nze kuyiguha kuri WhatsApp, kuko ino video ya Yampano ntago, urabizi, ntago video nk'izi zijya zijya ku rubuga rwa YouTube, kereka kuri WhatsApp hehe nyine waza nkayiguha hose, ariko ntago zino video ntago zijya zijya kuri uru rubuga, bahita bazisiba. Waza ukanyandikira ukuye namba yanjye muri description, warangiza ukanyandikira kuri WhatsApp ukambwira ngo urashaka ya video ye yose irangira. So video ye imara iminota 10, ariko hamaze iminsi harasohotse indi imara iminota 16. Video ze zirimo ziragenda zica hanze. Hari iminota 10 n'iminota 16. Ubwo uyishaka aze kunyandikira kuri WhatsApp, zose ndazifite nzimuhereze, kuko zose barimo barazisohora nk'abasohora imizigo y'indirimbo. Yeah, ibi bintu rwose biba biteye ubwoba. Yampano, ibi bintu wakoze si byo.